Ndishimye cyane. Rwose ni igikombe kitubereye cyiza. Cyagombaga kutuma twigira icyizere twatumaze iminsi dusa nkaho dukina rimwe tugatsinda ubundi tugatsindwa. Bitugarurira mu murongo. Ni ekipi imaze igihe gito itaragira umukino twava ufatika. Ariko ni ikipe yubatswe neza, urebye guhereye mu buyobozi, ukagenda ukagera ku bakozi bo muri Kepa n'abanyeshuri. Urebye rwose ni ekipe bakunda, bubatse neza, ifite akazoza, ifite ahazaza heza. Nkabashimira ubuyobozi bwa Kepa, nkashimira n'abakinnyi ko babashije kugarura icyizere, kuko polisi yaradutsinze nabi. Urebye polisi ifite ibanga rimwe rikomeye rya serivisi, bitabashije kuguseriva rero. Ntago ibona amanota ihita icika intege, ibonye ko iyo barusovye basiba serivisi hanze, ni naho urebye niho twabafatiye. Ariko stili polisi iraguma ari ikipe ikomeye, twubaha duha icyubahiro cyayo. Ni ikipe ikomeye ishobora gutsindwa uyu munsi ikagaruka. Ni ekipe ifite abakinnyi bafite experience, bitoza neza, bafite umutoza mwiza, bafite management nziza, ku buryo kuba twabatsinda ntago ari igitangaza, kandi nabo kuba badutsinda si igitangaza. Nabo nabashimira ko babasha kumanaginga ibi bintu bakitabira amarushanwa. Urebye n'umwuka mwiza uri mu ikipe yabo, ndabashimira cyane ko n'abasore beza bakubatinyuka badagira amahane. Urebye nabo bagire courage, ekipe yabo nayo irakomeye rwose. Ubundi Yves niwe twaburaga mu ikipe yacu, abakinnyi bafite ingufu bataka imipira turabafite, ariko twaburaga umukinnyi wa experience kandi ufite serivisi ikomeye. Yves rero urabona ko arimo asubira mu bihe bye byiza. Ni umukinnyi n'umuntu usanzwe ari mwiza, twese turabizi. Icyo agisigaye ni ukumwentegera mu ikipe akongera akitoza, morale ikagaruka. Nibyo twakoze rero, kandi urabona ko morale iri hejuru. Ni nayo mpamvu nyine amakipe arimo azagahura n'ibindi bibazo atari yiteguye mbere. Iyo urebye ikipe ukuntu ihagaze, ukareba ingufu za Michael, ukareba David, ukareba Yves Kejon n'abandi bana barimo, ubona ko Patrick yamenyereye na Iva, biramworohera kumanaginga ikipe Iva iyo Iva arimo. Rero igihe cyo nakubwira ni uko Yves yaje nyine, ni yawa Yves nta kintu kiravaho, ni ukwitoza gusa. Urebye ikintu twaburaga ni confiance, n'ubuyobozi nabo baburaga icyizere, bahora bavuga ko mukomeye harabura iki, abafana ko mukomeye harabura iki. Iki ni igikombe kitugirira akamaro mu mikino yose twakina. Iki ni igikombe cyiza kuri twebwe abakinnyi, kuri staff nayo n'indi, kuri stress nyinshi, ku bafana bari batangiye kutugirira icyizere cyane. Urumva ni ikintu cyiza cyane, kandi iyo urebye ibi bose yarabiteguye, ubuse dutsindwa yafashe abakinnyi bashyira hamwe hagati, tuzatsindirwa hamwe, tuzatsindira hamwe. Nibyo bita Gisagara igira igitutu kimwe cyonyine cyo kutemera gutsindwa umukino n'umwe, bigatuma banatinya kwitabira amarushanwa y'abakinnyi. Ofeti bamenyere ko gutsinda nibibaho, ariko ntabwo watsinda byose. Niyo kintu cyonyine kiba muri Gisagara, ntugire ngo hari ikindi kibazo gihari. Iratsinda, abakinnyi babafata neza, bakunda ikipe y'aba baturage, ubuyobozi burayifata, ariko ikintu kimwe cyonyine cyo kutakira insinzwe igihe yabaye, kuko bagira nkeya, ariko iyo nkeya ibasigira ibibazo. Rero ngira ngo kuri Gisagara icyo nakubwira ni uko ubonye ko nk'ukuntu yitabiriye iyi weekend ntibyari bishimishije, ariko ntugire ngo ni ikindi. Iyo batsinze rimwe abakinnyi bumva basibama ari ukwezi nta stress ihari. Rero nta kintu kiba kuri Gisagara ni ukwemera ko utatsinda ibikombe byose, kuko no ku isi yose nta kipe bishoboka. Ubu noneho amakipe ari muri shampiyona y'u Rwanda n'atanu akomeye, afite ubushobozi bwo guhemba, afite ubushobozi bw'abatoza bakomeye. Ntabwo wafata umubrezil na umukamerone, ufate umunyakenya, ufate Lawrence wakiniye nasiyonali yacu, ufate Fred wakiniye nasiyonali yacu, urebe imyaka amaze muri coaching, uzuvuga ngo watsinda imikino yose. Ntabwo bishoboka rwose. Nicyo cyonyine Gisagara agomba kwakira, ibindi byose ni byiza. Gisagara ni shampiyona ikomeye, ngira ngo muzabibona nitujya muri Champions League. Ekipi izajya muri Champions League muzazibona, yaba abakobwa yaba abahungu, ndizera umudari. Nka Kepa twe tunamutse tunagiyeyo rwose, umudari nawutwara. Ni ibintu bitari kujya kure. Rega uko imeze, ape polisi izajyayo, nzi ko izaduhagarara neza na Gisagara. Gisagara nijyayo igashyiramo nk'abakinnyi babiri, Gisagara izaba ari ikipe iri ku rwego rwo gukina na finali. Rero shampiyona irakomeye, iranaryoshye, kongeramo umubare w'abanyamahanga ntabwo bibeshye. Igisigaye ni uko muri Junior League bashyiramo amategeko yandi kugira ngo abana bazamuke ari benshi. Noneho tukabona n'indi kipe imwe, wenda y'ibigo bino bigo bikomeye, bakaduha ikipe imwe y'abagabo n'iy'abagore kugira ngo abo bana babone aho bakina. Ikindi ni uko za kaminuza zongera zikagaruka muri divizo ya mbere, kugira ngo abana barangiza kwiga bafite imyaka 17 na 18. Rero ntabwo bose bahita bajya muri aya makipe, babona aho bakina bisanzuye, bakora amakosa ku myaka 22 bazaba barabasitani. Rero icyo nakubwira, shampiyona irakomeye. Ubundi rero
tunishimiye no kwakira Petit Stade none Petit Stade ni garuka turanya tubone vore ryoshye tunashimira ubuzi gukuru bw'igihugu ko bwadutekerejeho rwose irasi Petit Stade bazayiduhe tigire nk'iyacu rwose twe na basket bazayiduharire tuyinjoyinge urwego ruzatuzamuka noneho tugere naho muri Afrika nta muntu wadukangura.